bamwita Manirakiza Ali Ali Manirakiza Ali Ali akabacu ni mu Gakenke aba afite imyaka 18 afashwe n'uburwayi bw'impyiko butewe na malariya nafashwe ndi ku ishuri muri interina yaje gufatwa malariya itwika impyiko nubwo nigaga muri interina ku ishuri ibwo ningeze mu wa kane ubwo rero niyo naje kurwara iyo malariya igatwika impyiko nyuma zo kuza mu bitaro nashye muri vakansi nibwo zankubise hasi njya kwa muganga Kanamba mu bitaro hariho abadogiteri bemeje ko hari impyiko bemeza ko ngomba kujya kuri diyalize nabashije kubona ubufasha bw'akarere kaje kumfasha ariko ubu byagezeho ubufasha bwarahagaze ubungubu ubufasha bumaze guhagarara bwahagaze ibizamini byose byararangiye bwa diyalize ariko ubu ndashaka raporo barayikoze ndashaka kujya mu Buhinde ngo njye kwivurizayo nkaba nasabaga umuntu wese uri kundeba umugira neza niba hari icyo yamfasha nanjye nkabasha kugarura ubuzima nanjye nkazabasha kwiteza imbere nkasubira mu ishuri nkongera nkiga nanjye nari umuhanga kandi ndabasabye bantu b'Imana mu ndeba mumfashe nanjye ndeko nagarura ubuzima nkajya kwivuriza mu Buhinde nibwo bufasha mbura na diyalize ubu yarahagaze abasabye namwe mwagira icyo mumufasha hanyuma ale uri mu cyiciro cy'akanga cy'ubudufite ababyeyi na ababyeyi mfite ni mu cyiciro cya mbere murakoze cyane nitwa Seri Catherine Bangamwabo mbikira mu Saint Vincent de Paul de l'Indelede ale mwahuriye hehe ale twahuriye ari umwana mutoya mu babikira turi kumufasha gutangira yaragifite imyaka ine tukomeza tumufasha kugeza aho tumushize mu ishuri tukamukurikirana kugeza ubu ngubu turi kumukurikirana uburwayi bw'umwarimu usanzwe umuvuzi uburwayi twabumenye nyuma washize umwaka tubumenye ubundi yaragwaraga ari ku ishuri ntibigaragare ko ari ubwo burwayi bw'impyiko kuko yatangiraga akabyimba bakamamagara nkajya kureba akajya mu bitaro CHUB i Butare nkamurwaza bagera bakamusezerera umwaka ushize nibwo muri vakanse nibwo bampuruje bari kumbwira ko yarembye cyane ari muri koma i Kanombe bahita bambwira ko impyiko ze zombi zarangiritse ari kuronike ko tugomba guhaguruka tugashakisha ubufasha bwa diyalize n'umuntu uzamuha impyiko hanyuma akazabona kujya mu Buhinde akabona impyiko akakomeza amashuri ye abaganga niko babinsabye ikiguzi babaga ko kingana gute ikiguzi mbere na mbere diyalize seyansi imwe ubu ngubu igeze kuri 95,000 akorerwa seyansi eshatu mu cyumweru nawe ikiguzi cyo kujya mu Buhinde harimo na nuzamuha impyiko w'umudona n'ubuvuzi bw'iyo ngiyo byose bigeze mu 18,000,000 abavuyeyo niko batubwiye hanyuma noneho murasaba iki turasaba ubuvugizi n'ubufasha kugira ngo ashobore nko muri iyi minsi ari gukorerwa diyalize ko diyalize yahagaze mu gihe ategereje iyo nkunga yo kuzabona uko agera mu Buhinde n'umudona nicyo twari dukeneye ubwo bufasha
bande na bande murasaba bande na bande ubufasha turi kusaba Flash TV twagerageje no kugera muri TV One ubwo nahandi turi kushakisha abafite umutima w'impuwe n'urukundo kugira ngo bashobore kuba kumufasha uko bishoboye ntabwo musaba wenda nka leta cyangwa se indi miryango itandukanye ubwo bon leta twageze kubibaza muri minisante ubwo dosiye tutegereje ko yagera muri minisante kuko banangije kumukorera raporo noneho minisante nigira icyo itusubiza ariko kugeza ubu ngubu ubufasha bwayo n'ubuvuzi gusa amatike uko umuntu abaho ama restauration logement ntago bimubereye ba minisante n'ubuvuzi bw'umwana wenyine ubwo rero wenda imiryango itandukanye uyu nguyu yakuriye mu yihe miryango niba ababyeyi be badahari uyu nguyu yakuriye mu muryango w'aba Saint Vincent de Paul wacu ariko nabo baragerageza nko gutanga uko yabaho namwe mumureberera natwe tumureberera kugira ngo tumukurikirane nuko ageze ubu ngubu n'ubwo bufasha uwo muryango bagerageza nabwo kumuha kugira ngo ashobore kubaho no gushakisha imiti abakenewe mu buzima kuri badresse ze ni nk'iziye wavuga ko atuye mu kagari muhe mudugudu muhe murenge ubu ngubu adresse ye acumbikiwe na mubyara we Kicukiro Ziniye niwe umucumbikiye atuye wenda kuvuga ngo atuye hehe wenda ubacumbikiwe hera Ziniye acumbikiwe Ziniye murakoze cyane.